nanjye nzaba umugabo. Nongere nguhe ikaze kuri Trust Wallet Studio. Mwese mwamaze kumenyera yuko kuri Trust Wallet Studio ari rwo rubuga rwiza kandi rwizewe ushobora kubonaho amakuru yose ajyanye no kwiga hanze, muri Australia, muri Oceania, mu bihugu byo muri Aziya, muri Europe, muri Canada ndetse no muri Amerika n'ahandi hose. Tuzagenda tuhabashakira tubibazanire hano kuri Trust Wallet Studio. Kuri uyu munsi twamaze kugera muri Europe, ni mu gihugu cya Hungaria. Mwese murakizi ko ari cyo gihugu cyiza cyane cyizewe by'umwihariko. Gusa ntabwo ngiye gutaka iki gihugu kubera ko musanzwe mukizi. Icyo ngewe nabazaniye kuri uyu munsi ni scholarship iri full ku bantu bose bashaka kwiga bachelor degree, masters degree ndetse na PhD. Bibutse cya gihugu ni Hungaria muri Europe. Mwamaze kubona yuko twamaze kugera kuri rwa rubuga rwo muri Hungaria, muri Stipendium Hungaricum. Mwamaze kubibona. What's for you? Cyangwa se niki bagufitiye? Bagufitiye scholarship ushobora kubonamo itike, ukabonamo ndetse n'uburyo bwo kujya ubona ubushobozi bwo kubaho, yewe bakanagutunga bakaguha n'udufaranga ku kwezi two kukunganira uri muri icyo gihugu. Ni nayo mpamvu kuri uyu munsi twahisemo kubereka iyi scholarship, the Stipendium Hungaricum Online Application System for 2021-2022 academic year is now open. Nawe nkeka yuko wamaze kubyisomera, ntabwo ari ngewe ubigusomeye gusa. Ukimara rero kugera kuri iyi link namaze kuyipininga hasi, nawe wayibonye. Icyo uri buze gukora, uri buze kureba hano hejuru, aha mbere handitse ngo home, aha kabiri hakandika ngo about, ahandi handitse ngo partners, hari n'ahanditse ngo study finder, handitse ngo apply ndetse na scholarship holders, news ndetse na contact us. Wowe uhitemo ahanditse scholarship holders. Nurangiza uhakande nkuko nanjye nabigenje. Numara kuhakanda hari buze gufunguka nkuko nawe urimo kubona yuko hano byamaze gufunguka. Nizere yuko turimo kujyana. Ahangaha bari buze kukwereka ibijyanye na scholarship bafite hano muri Hungaria. Numara kuhagera noneho uze gusoma witonze step by step. Hariho initial online administrative duties, preparing for stay in Hungary, tips for your stay in Hungary ndetse n'ibindi. Udusome step by step. Numara kubyumva neza uri buze kumva uburyo ari byiza kwiga muri iki gihugu kiri muri Europe. Nurangiza wigarukire aha hantu handitse home, ukande aha hantu hasi handitse ngo apply for Stipendium Hungaricum. Numara kuhakanda uri buze kubona yuko biri buze guhita bifunguka, your chance to excel. Nibirangiza urebe hano hantu hejuru gatoya, hariho ahambere hari aka karango, hirya yako hari buze gufunguka hari igihugu. Wibuke kuhakanda ushiremo citizenship yawe. Nk'urugero ndi umunyarwanda, ndandika mu Rwanda. Wayibonye yuko yamaze kuza, uyikandeho kugira ngo wapurayinge bizwi neza yuko uri umunyarwanda. Wabibonye yuko hano handitse ngo Rwanda, urebe noneho yuko wamaze kubihindura neza. Nurangiza ukande hano hantu handitse ngo become an applicant, uhakande uhafungure. Numara kuhafungura icyo bari buze kugusaba bwa mbere ni gukora sign up cyangwa se kwiyandikisha. Uri buze kwandika amazina yawe. Amazina yanjye mwese mwarayamenye, nitwa Shalom. Nurangiza ujye kubyandike. Numara kubyandika ushyiremo ndetse na email yawe munsi, kuko nicyo kintu cya kabiri bari buze kugusaba. Reka nze gukoresha ya email mwese musanzwe muzi ya Trust Wallet Studio. Mwayibonye yuko namaze kuyishyiramo. Hano bari buze kukubaza Skype name. Niba ufite izina ukoresha kuri Skype uri buze kuyishyiramo. Niba ntayo ushyiremo aka kantu kanditse ngo NA. Yuko ntayo, nyuma uze gushyiramo nimero zawe za telefone ukoresha. Nurangiza citizenship yawe ni umunyarwanda. Niba ufite reference code uze kuyishyiramo, niba ntayo ubyihorere kubera ko ngewe ntayo mfite ndabyihorera. Nizere yuko turimo kujyana. Nurangiza wemeze aya mabwiriza.
ahangaha wemeze amabwiriza yose ko wamaze kuyasoma. Ushobora no kugenda ukanda kuri buri link ugasoma ayo mabwiriza, nurangiza ukore sign up and continue. Urabona yuko nkibikora banyeretse yuko harimo ikosa. Ikosa ni rihe? Ni kuri kwizina. Izina rigomba kuba ritanditse mu nyuguti nkuru, ahubwo rigomba kuba ryanditse mu nyuguti ngufiya. Namaze kubikosora. Nurangiza ukomeze hasi ukande sign up and continue nkuko nanjye nabikoze. Urabona yuko bambwiye ngo success. Nyuma hari code bari buze kuguha. Iyi code iyi ngiyi niyo bampaye ubwanjye. Nawe bari buze kuguha code yawe bwite, uhite uyibika kure. Nta nubwo wemerewe kuyereka umuntu uwo ari we wese. Uyandike ahantu hasi. Iyi code baguhaye ahangaha niyo yonyine izajya igufasha kwinjira muri application yawe. Wayibonye yuko iyi ngiyi ariyo yanjye, nawe bari buze kuguha iyawe. Bakubwiye ko ugomba kuyandika ahantu hizewe, nyuma ugakanda continue. Nanjye wabonye yuko nabikoze. Nyuma yo gukanda continue, biri buze guhita ahangaha bifunguka. Hariho amazina yanjye, wabibonye ko hano hariho amazina yanjye. Gusa hari n'igihe bari buze guhita bakwereka yuko ugomba kujya kuri ya email watanze, ukabanza wakora confirmation. Uhajye uri buze kuhasanga message, numara kuhasanga message ukande kuri confirmation. Reka manze nkwereke urugero kugira ngo bitaza kugucanga. Urabona yuko nafunguye Gmail yanjye. Noneho kankwereke urugero rw'iyo message. Iyo message iraza yanditse ngo Stipendium Hungaricum, verification Stipendium Hungaricum. Nurangiza uhakande, numara kuhakanda urebe, urabona bari buze kukwereka link uri buze gukandamo aho ngaho, nayo uri buze kuyikandaho birahita bifungukira kimwe na hahandi. Urabibonye neza. Ucunge neza ko hano ku ruhande hari buze guhuza izina ryawe. Nge nakoresheje izina ryanjye, mwese musanzwe muzi Shalom. Ni nayo mpamvu hano hariho izina ryanjye Shalom. Nawe uze kubigenza gutyo. Nizere ko turi kumwe. Igikurikiyeho ni ukwapurayinga. Yego, ushobora kuvuga ngo yego nibyo cyangwa se uti watinze. Ndabizi ko natinze. Ukande aha hantu handitse ngo what do you want to study. Ukande kuri aka gafresh ko hasi, uhitemo niba ushaka kwapurayinga muri bachelor, masters, non degree, 1T, masters na doctoral. Kamanze bisobanureho gatoya. Bachelor ni icyiciro cya mbere ndetse n'icya kabiri cya kaminuza. Ku bantu badafite icyiciro cya mbere cya kaminuza cyangwa se badafite AE, ubwo baziga imyaka 4. Naho abafite AE nabwo bakanda hano kuri bachelor bagahitamo kuziga imyaka 2, bakerekana yuko bafite icyiciro cya mbere cya kaminuza aricyo cyitwa AE. Kuri masters nabwo murabizi. Kuri masters nabwo ugomba kuba ufite degree yawe ya bachelor degree. Nabwo ubyumve. Kuri non degree ni abantu bishakira amasertifika mu kintu runaka kimwe. Nabyo mubyibuke, ushobora kuba wishakira nka certificate mu mibare gusa ukagenda ukahiga umwaka. 1T master ni igihe ushobora kuba udafite bachelor degree ariko ushaka kwiga ubutaruhuka mpaka ubonye masters. Ukanda hangaha, icyo gihe wiga hagati y'imyaka 5 n'imyaka 6 bitewe n'isomo ushaka kwiga. Doctorat no kwiga PhD ku bantu bafite masters. Rero kambahe urugero cyangwa se twikomereza nk'abantu bashaka bachelor degree. Nurangiza ukanda hano handitse ngo search. Nyuma urabona yuko bachelor degree ahangaha yajemo. Noneho uri buze guhitamo ibyo ushaka. Hano hari buze kukwereka academic ya ushaka kuziga mu 2020, 2021, 2022. Nkwibutse ko ibya 2020 ushobora kubihitamo ukazatangira kwiga mu kwezi kwa 2 cyangwa se kwa 3. Biri rushing, sinakugira inama yo guhitamo aha hantu kuko imyanya isigaye ni mbarwa, warakerewe. Ariko ahangaha
ku bashaka kwiga 2021 2022 bihitemo nta shidi ukanda ahangaha wemeze yuko ushaka kuziga full degree cyangwa se partial. Kuri njyewe nshaka kuziga full degree gusa ni urugero, ubwo kuri partial ntabwo ndi buze kuhahitamo, kandi niba ushaka masters nawe uri buze guhitamo utuntu uko ubishaka, uhitemo uri mushaka kuzigamo. Niba ushaka kuziga mu Cyongereza cyangwa se muri Hungarian cyangwa se muri Germany ndetse n'izindi ndimi, harimo n'Igifaransa ku bantu benshi bashaka kuziga mu Gifaransa by'umwihariko nk'abavandimwe bacu b'i Burundi. Nurangiza ukande hano kuri find program. Urabona yuko ku bantu bashaka bachelor biri buze guhita bifunguka, by'umwihariko hahise hafunguka architecture engineering bachelor of science. Mwabibonye, noneho uhite ukanda kuri more information. Impamvu yo gukanda kuri more information no kugira ngo ubanze umenye ese ibyo bintu ngiye kwiga cyangwa ibintu misemo kwiga ni ibiki. Urabona yuko hano ku bantu bashaka kwiga bachelor of architecture engineering muziga semester 7 mu Cyongereza. Wabibonye, noneho bakwereke n'ibyo usabwa kugira ngo applying aho hantu, uzabisome witonze biroroshye. Nurangiza uri buze kubona yuko bari buze hano kugusaba kopi ya passport cyangwa se indangamuntu, kopi ya diplome ndetse na cyangwa se bilete zayo, CV cyangwa se CV yawe ndetse na motivation letter. Bakweretse yuko kuri additional document ushobora gushyiramo English translation certificate cyangwa se ugashyiramo urupapuro rwemeza yuko uzi Icyongereza. Gusa ntabwo ari itegeko guhita urusubmitinga ako kanya. Harimo na medical certificate ku bantu basanzwe bafite ibindi bibazo by'uburwayi. Noneho nyuma mbere yuko muzajya muri iki gihugu cya Hungariya, muzabanza mwerekane ibisubizo bijyanye n'ubwandu bwa sida kiri valide bitari munsi y'amezi 3. Abangaba nakoreye kuri bano bantu bashaka architecture. Hariho yewe n'abandi bantu ushobora guhita wandikira kuri email zabo bakagufasha. Mbibutse impamvu twashizeho Trust Wallet Studio no kugira ngo mutazigira mutakaza amafaranga yari yo yose mu kwapplyinga, ntazagire ukubeshya. Reka twikomereze. Niba rero aha hantu iyi bachelor nayishimye, ndibukande ahangaha handitse ngo apply now. Nimara kuhakanda ubwo iraba yamaze kujya mu byo ngewe ubwanjye nemerewe. Urabona yuko bahise bambwira yuko bohereza message kuri Trust Wallet Studio ngo ninjye kuyiverifia. Ubwo rero icyo ndibuze gukora ni kimwe, ni kujya kuri ya email ya Trust Wallet Studio nakoresheje. Nimara kuyijyaho mpasanga ya email yo muri Hungariya, nindangiza mbanze verifie nemeze yuko ari ngewe ubwanjye. Wabibonye yuko ya email yaje, urahakanda ukande hano munsi nkuko nabikubwiye. Iyo umaze kuhakanda niho ushobora gukomeza application yawe. Nizere yuko twese tukiri kumwe aha hantu. Turacyari kumwe kuri find program. Twamaze guhitamo akantu ka mbere ka architecture. Gusa wowe ushobora guhitamo ibindi bintu ushaka, wemerewe guhitamo inshuro 2 gusa. Wabonye ko hano hasi yamaze kuhaza. Ushobora no guhitamo hano kuri more choices. Wenda kuri more choices kambitemo ko nshaka masters, nabwo ushobora kuyishaka nanga ugahitamo ibyo ushaka, ariko ngewe nakomeje kubana n'abantu bashaka bachelor. N'ushaka masters urakanda hariya nabyo biroroshye. Wenda reka mpitamo akandi ka master akandi ka bachelor koroshye cyane nikundira. Kanihitiremo kano ka electrical engineering, nako ndibuze kugakandaho nkande. Nimara kugakandaho barahita bagashyira hano munsi, banyereke yuko namaze kugera kuri limit y'ibyo nemerewe guhitamo, kubera yuko umuntu yemerewe kwapplyinga ahisemo option 2 gusa. Kandi niba wenda hari nk'iyo wari wahisemo ukaba utayishimiye, ukanda ahangaha kuri delete ukemeza sure ukabikuyeho.
warangiza ugakanda kuri add more hano munsi. Nyuma yo gukanda kuri add more ukongera ukaba wahitamo, ushobora yewe no kuvuga uti wenda hari andi masomo nshaka batanyeretse ahangaha, wenda nk'urugero business, ushobora kuyashyiramo rwose bahita bayakwereka hano. Hariho technical management ihitiza ako kanya. Wenda ushobora kuba ushaka ibindi bintu wenda bijyanye na za management zitari engineering, nabyo uko ubishaka ubyandikamo, ariko ukareba yuko wakanze kuri bachelor. Urabona yuko ziri buze guhita ziza management zose zihari, nk'izi ngizi za environmental engineering zose ziri buze kuza. Ushobora no kuba ushaka sciences, uri buze kwandika ahangaha muri search box wandikemo science. Wowe icyo ukora ni ukumenya neza yuko ibyo urimo ubizi neza, urimo guhitamo ibyo wowe ubwawe ushaka. Nyuma rero yo guhitamo ibyo ushaka, uraba tugiye kwa applyinga. Ubwo turaba turangije priorities, turajya kuri profile kwa kantu ka kabiri. Uri buze kugakandaho kuri profile, wuzuzemo aya mazina yawe, wuzuzemo amazina yawe n'ibyo bagusaba bindi. Harimo ahangaha gushyiramo izina ryawe bwite, irindi zina, identification document, niba ufite passport cyangwa se indangamuntu uri buze kuyishyiramo. Niba udafite passport aha hantu ntuhakande, uhihorere. Niba ufite irangamuntu gusa ukande hano ku rangamuntu. Impamvu, niba ufite passport bivuze yuko utu tuntu twa passport uri buze kutwinjizamo. Niba ntayo ufite, ubwo ufite irangamuntu ID card iri buze gukora, ntugire ikibazo. Ubwo rero wuzuzemo aya mazina yawe yose, numara kuyuzuzamo ndetse umanuke hasi ku bijyanye n'irangamuntu, ushyiremo nimero y'indangamuntu yawe, igihe yatangiwe n'igihe izarangirira, byose uze kubishyiramo, igihe wavukiye, ndetse ushyiremo n'ibijyanye n'information z'ababyeyi, izina rya mama wawe, ndetse ushyiremo n'igihugu utuyemo, aho wavukiye, citizenship, ndetse naho utuye biratandukanye. Ushobora kuba ufite citizenship y'umunyarwanda ariko utuye mu kindi gihugu nko mu Burundi cyangwa se ahandi. Ubwo rero urabisobanura neza. Nyuma ukaza gusobanura niba warigeze wiga kuri scholarship muri Hungary, ndavuga muri Europe, nabwo ugasobanura scholarship yariyo. Niba warigeze kwiga kuri scholarship yitwa Stipendium Hungarium Scholarship Holder, uri buze gukanda aha hantu ubyemeze. Niba utarigeze uyigaho urahihorera. Niba warize kuri scholarship yitwa Bilateral Scholarship Holder, uze kuhakanda hano. Niba ntayo ubyihorere, ukanda ahangaha kuri no yuko nta nimwe wigeze wigiraho. Nyuma niba warigeze ugira tax ID number muri Hungarian uyishyireho, niba ntayo ubyihorere. Nyuma umungumu uri buze kwinjizamo ifoto yawe. You are required to upload form photograph of yourself. Ni ifoto nziza y'igice, mbese igaragara neza. Urakanda ahangaha kuri aka kantu, numara kuyikanda irahita ikujyana kuri desktop yawe. Nimara kuhakujyana ukureho ifoto wishimiye, ukande hano kuri open, irahita iboneka hari ahantu. Nyuma yo kubikora byose, wibuke kubanza wakanda aka kantu ngo save. Numara barabibuze kwereka ko application yabaye saved, ubone ubukanda next page. Next page ni contact, ni uburyo bakubona. Uri buze kuzuzamo ibijyanye na contact, adresse zawe, aho utuye, ama adresse yose, ushyiremo amasaha yo gukora, nimero zawe, ushyiremo aho utuye, ibintu byose ubyuzuze. Za postcode, nurangiza wibuke gukanda save mbere na mbere, nurangiza ubone ukanda kuri next page. Twageze kuri education, kubyo wize. Ahangaha ni level wize. Urabona yuko uri buze kubanza washyiramo level warangije kwiga. Mbere yuko ujya muri bachelor degree, birumvikana ugomba kuba warize secondary. Niba rero ushaka masters, ubwo warangije bachelor, ubwo gutyo urahitamo level ya nyuma uheruka kwiga, ushyiremo icyo wize. Noneho ushyiremo niba ufite document iri valide cyangwa se uyitegereje, cyangwa se niba koko warabirangije ukaba byose nta kibazo, uze guhitamo. Nyuma yaho ushyiremo program, izina rya programme, igihe wakoreye graduation cyangwa se igihe utegereje kuzakorera graduation. Nurangiza ushyiremo bijyanye na discipline yawe mu gihe kingana n'amezi atarenze 6.
nyuma uze gushyiramo amazina ari kuri diplome yawe, diploma number, urabizi ko buri diplome iba ifite nimero yayo, igihugu, umujyi, byose aho byatangiwe, grade wagize kuri iyo diplome yawe, mbese ni ukuvuga ngo ugereranyije grade yawe ingana gute. Noneho nurangiza uze kubishyiramo byose, nyuma uze gukanda ahantu handitse ngo save hasi, ushyiremo ukomeze kuri next, ujye kuri languages ku ndimi ubwo ni ukuvuga ku rurimi ushobora kwigamo, birumvikana n'icyongereza cyangwa se igifaransa uzacyandikamo, nurangiza ukomeze. Niba ushaka urundi rurimi ushobora gukanda ahangaha handitse ngo insert new language, hari buze kuza akandi kantu kameze nk'ako ka mbere, nako uri buze kuzuzamo urwo rurimi, nurangiza ushyiremo na experience y'urwo rurimi usanzwe uruvugaho igihe uruvuga. Niba wenda uzi nk'icyongereza n'igifaransa ukaba uzi yuko native language yawe hano ari icyongereza, niko ku bantu b'abanyarwanda native y'icyongereza yacu nakugayidinga ko washyiramo icyongereza, kubera ko nta kinyarwanda uri buze kubona aha hantu. Noneho hasi ushobora kuzi igifaransa uracyuzuzamo. Katwikomereze. Nyuma uri buze kugaragaza ahangaha, do you have a B2 language certificate in Hungarian language and do you perform your studies in Hungarian at selected degree program? Mbese waba ufite certificate yemeza yuko uzi ururimi rwa Hungarian? Kubera yuko ntayo urakanda kuri no. Niba rero uyifite ukande kuri yes, nurangiza wibuke gukanda kuri save. Numara gukanda kuri save ukomeze ahantu handitse ngo next, uri buze kugera ku bijyanye na employment cyangwa se ama internship ushobora kuba warakoze, nabwo uri buze kubyuzuzamo ibijyanye nayo ma internship. Uri buze gukanda hari ahantu ubonye nkanze handitse ngo add new, ushiremo izina rya company wakoreye, igihe wahakoze, niba ari na internship wakoze na responsibilities zabyo, nurangiza ukomeze. Niba ntayo utarigeze ubona akazi ntubishyiremo, wikandire save ukore kuri next. Twakomeje kuri activities, ku yindi mirimo usanzwe ukora cyangwa se ibindi bintu usanzwe wowe uzi ku cyawe giti. Niba hari ibihari kandi hano handitse ngo insert maze ubishyiremo nature of your activity, akaza kariko, organization name, organization wakozemo, igihe wakoreyemo n'igihe wabirangirije. Nurangiza ukande kuri save next. Ariko niba ntabyo wakoze, nta activity wiyiziho, ubyihorere ukore kuri next. Twakomeje tugeze kuri residence, ni ahantu utuye. Ahangaha urabyuzuzamo ni igihugu, gace utuyemo, igihe wahaturiye n'igihe wahagereye ndetse n'igihe wahaviriye. Niba hari ahandi wigeze kwimukira nabyo uri buze kubishyiramo, niba ntaho nanga se ubona atari ngombwa ntubishyiremo. Nyuma ukande kuri save ukore next. Kadukomeze tugeze kuri document. Ahangaha ni amadokima yose ajyanye no kwiga kwawe, ayo ngayo arimo nkuko wabibonye aha hantu hejuru. Please upload scanned version on your original application document. Motivation letter, icyambere uri buze kuba wanditse motivation letter yawe, nurangiza kuyandika uze kuyiskana. Proof of language proficiency, icyemeza yuko uzi ururimi. School of certificate, ibijyanye n'amadokima yose y'ishuri, harimo amabirete ndetse na diplome zawe, harimo transcript record, medical certificate. Ahangaha medical certificate ni icyemezo kijyanye n'ubuzima bwawe ku bantu bonyine. Iki cyemezo kijyanye n'ubuzima bashyizeho ngo only for applicants of study program where medical certificate is required, ku bantu bonyine ibyo basaba kwiga bakeneye certificate ijyanye na medical. Niyo mpamvu nakubwiye yuko ugomba kujya hahandi ukabanza uhareba buri program icyo isabwa. Nyuma passport cyangwa se ID, niba ufite passport ariyo wuzujeho ugomba nayo kuyisikana ukayishyiraho, cyangwa se ID yawe. Nyuma ukabishyira muri PDF, warangiza ugakanda ahangaha. Aha wahabonye click to select document, nurangiza uhakande uhitemo PDF ushaka, nurangiza irahitiza ukande ahanditse open uyishyiremo.
nizere ko uri buze kubibona. Ibintu byose uri buze gukora wibuke yuko bitagomba kurenga megabyte 4. Ku bantu kandi bagomba kwiga ibijyanye n'umuzika, wibuke yuko mu byo ugomba gusabwa harimo na voice yawe uririmba, bakumva yuko iryo jwi ryawe cyangwa se uplaying akantu kajyanye n'umuzika nibwo gafiteho experience. Wibuke gukanda save ukomeze next. Twageze ku gice gisa naho kijya gusoza, ni kuri motivation letter yawe. Ugomba kwandika nibura ibintu bifite karakteri 1500 n'ibihumbi 4. Ni karakteri sa magambo. Aho ngaho urasobanura impamvu ushaka kwiga iyo program, impamvu ushaka kwiga muri Hungary muri Europe. Usobanure n'impamvu ari wowe bashobora guha iyi scholarship, kubera iki uri umukandida mwiza, kubera iki uri gutekereza yuko ushobora guhabwa aya masomo. Uri buze gusobanura muri motivation letter icyo programme yawe ishobora kuzakumarira mu kwachivinga goals zawe cyangwa se mu kuzagera ku ntego zawe. Noneho usobanure icyo bishobora kuzamarira igihugu cyawe ndetse n'isi muri rusange. Nyuma muri motivation letter yawe uri buze gusobanura ubumenyi usanzwe uziho cyangwa se ubumenyi ukeka ushobora kuzavana muri programme wahisemo, ushobora kuzagufasha uramutse ugarutse iwanyu. Nyuma uhitemo ugaragaze challenges cyangwa se ibibazo wabonye mu buzima busanzwe cyangwa se mu gihugu cyawe bizakemurwa n'iyo programme ushaka kwiga. Byose biraba biri muri motivation letter imwe uri buze kwandika ahangaha wahabonye. Ahangaha numara kuyandika ukande save, ukande next. Ahangaha kuri babantu bakenera icyemezo kijyanye na medical uracyandikamo. Numara kwandika iyo condition ijyanye n'ubuzima bwawe, ku rugero niba uri ufite nk'ubumuga runaka uri buze kubwandika aho ngaho. Nurangiza ubishyiremo byose. Ikindi, if you are not nominated in stipendium Hungarian program, uri buze gusobanura I'm still interested in niba wenda baramutse batagufashe hano uri buze kwemeza niba uzakomeza kuba interested ku buryo bashobora kuzagufata mu kindi gihe, cyangwa se niba utari interested nyuma y'iki gihe. Noneho niba hari izindi information cyangwa se andi makuru ushaka gutanga uyandika ahangaha. Nyuma ukande kuri save ukomeze kuri next. Ahangaha ni uburyo bwo guprovinga cyangwa se kwerekana. Wabibonye yuko bari buze kunyereka yuko ibintu byanjye birimo ibintu by'imituku. Impamvu nuko nta kintu nigeze nshyiramo, nawe wabibonye. Wowe numva washyizemo hari buze kuba hasa icyatsi, bakwereka yuko ibintu byawe byose bimeze neza. Nyuma ukande kuri save. Nyuma yo gukanda save ukande hano handitse ngo submit. Bari buze kukubaza niba uri sure, ukande kuri sure. Numara gukanda kuri sure birahita biba submitted. Impamvu ngiye bitabaye submitted nuko nta kintu na kimwe nigeze gushyiramo. Nuramuka ugize ikibazo ushobora kutwandikira kuri WhatsApp yacu iri munsi, nayo murayizi, mushobora no kuyibona aho hasi, ndetse no kuri email yacu nayo iri mu munsi. Bifurije guhirwa kandi mbifurije kuzagira amahirwe masa kuri iyi scholarship. Mu kiganiro cy'ubutaha tuzagarukana n'izindi scholarship ndetse n'ibindi biganiro byacu musanzwe mumenyereye nka kwigireho ndetse n'iyisi dutuye. Ni Shalom kuri mikoro, mwari muri kumwe, ndabashimiye. Mbibutse yuko mbere yuko uva aha hantu ugomba kwibuka gukanda hano kuri sign out, maze ukavanamo ID yawe ukisohokera. Igihe waba ushaka kongera kugarukamo bizakorohera, kubera yuko wowe icyo uzakora gusa nukuzakanda aha hantu ho kwinjiramo ugahita ushyiramo ya code wanditse hasi ugakomeza n'ibindi. Gushimiye ko twabanye, Imana y'amahoro iguhe imigisha.